ngaho. Meze mute? Tumeze neza, customer. Murakomeye? Turakomeye, nta kibazo. Tuyatanga icyumba. Ziranye neza? Ziranye, nta kibazo. Tugurisha gute? Tatu ni 1000 rwose. 1000? Tugupakingire se? Uri guhenda. Ariko ni imboga atari. None se reba buriya butuza. Imineke? Buriya butuza, reba nk'hariya urugura rumeze bite? Nta kibazo hari. Nta kibazo? Nta kibazo. None imineke uri kugurisha ute? Baguze muri 5000. Ubu ngubu nanjye ndabugurisha. Ufite akaveri? Akavura gafite rwose. Akomeza ute? Akavura akaguri ak'umweru. Zana k'umukara, zana akavera k'umukara, kuko ndi kubona ufite n'intuza n'inanasi. Inanasi zira. None se ziriya nanasi zo uri kugira ute? Inanasi 3. 3? Iwe. Kugira bite rwose? None voka Imwe ni voka 500. Atari zino, reba ziriya. Ziriya ntazari zaje. Ntazo zacu. None se izo ziraho zirahiye? Ziriya zararenze. Zararenze. Nanga akavera kampe, ntabwo ndagura. Nta kibazo. Sevinga jya. We, zana turebe muri ako kavera. We, zana turebe muri ako kavera. Zana turebe. Zana muhaze ndagucekinga. Nta kintu kirimo. Zana turebe. Ako nta kintu kirimo. Zana turebe gayi. Oya. Nta kikugurishije. Zana turebe. You man. Nizo nari navangiriye, ntari izawe. Sure. Ntari izawe. Mbese ntakubajije ziriya? Ziriya ni 5000 rwose. Hariya si mbese nambogoya idasa n'izindi? Oh my God. 600 aho ngaho. Cokare. Kare. Ukeneye izindi video nk'izi, kora subscribe kuri T Benjamin Comedy, cyangwa ubaye ushaka kwamamaza business yawe, wahamagara inambira aho ngaho kuri screen yawe.